oya ngiye gusenga Imana yakuvuzeho bari bazi kugiye gukorwa n'isoni barajya he ku ijuru ritabaye bose barareba bose babireba icyubahiro cyawe ukiheba kureba Imana ikurinze gukorwa n'isoni ibyo abantu bifuzaga ntabwo ariko bigenza irakurengeye yo kabyara twagiye twihute Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe burundu. Imana rero kugana abantu bayo. Amen. Yeni twagasinirwa Donata nubatse umutwaro umwe n'abana batatu. Abakobwa babiri n'umuhungu. Ariko mana. Nsengera kuri Ebenezeri. Ndi sociale muri groupe bw'amasengesho. Hanyuma ntabwo nukuri n'Imana yabikoze. Ntabwo ngiye nari nateguye kuza gusenga. Noneho nicaye hari ahantu nahuriye n'uriya mama uriya Topista. noneho ajya zigira akana ke ubwo namubwira arambwira ngo ndagenda nsugiye he tugiye gusenga nugiye gusenga ati ni he ati arandangira arambwira ati iriya nko ku musigiti rero ndamubwira ngo urabizi se ngiye ngiye gukinga ndakinga rwose imfunguzo zifite aha ngaha ndikomereza ndaza itware namwandikiye ka meseji nawe umwana rero njyewe ndamusenga Simba. abaransubiza nuko byagenze ibindi Imana izamwumvisha. Amen. Amasezerano yose niyatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu. Isi rero bizavaho ijuru rikavaho uwizera azabona ayo masezerano. Imana ya Isiraheli irambwiye ngo ije ku buzima bwawe igiye gukora ibintu bigera nko kuri bibiri. Icya mbere, Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru irambwiye ngo igutangiye ingabo nini n'intoya zimanuwe no kukurwanirira urugamba abantu bo mu minsi batabona, ariko Imana yije kurukurwanirira. Hari urugamba umaze iminsi uri kurwana bucece mu ibanga rikomeye cyane, uri kurwana urugamba kurwana urugamba abantu bakakubona ubyuka mu gitondo useka, ariko wagera mu cyumba cyawe akagenda agasunika ikintu akagisunika. Mana we, ariko Imana ya Isiraheli irambwiye ngo ije kukurwanirira urwo rugamba. Intambara urwana yo kubaha Imana komeza uyirwane ntucogore, kandi no kuba waraswaze ikibazo niko biba ku rugamba ntucogore. Ngaho ngera ubyuke ntiyakuretse burya n'umutima imbere haraterera, iri muri twebwe ikitubwira ni imirimo yose igenda ikora, abayivuga nabi bayibeshyera mubagira inama barekeraho. Umva mama, Mana irambwiye zonima shano wiribirifa ntambwe ngo ije kukurwanirira kandi ije guhagararana nawe. Icya kabiri, Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru hari amagambo ababaza amatwi yawe andi akababaza umutima wawe, ufite ibikomere mindani, ayo magambo ntuzongera kuyumva. Imana yishakiye igitambo. Vuga cyane ngo amena. Twihute. Amen. Haleluya! Haleluya! Bwana ndishimye. Amen. Mazina na Yesu Santari. Ego shana. Sengera sinari. Umugore abana bamwe gutera umuntu wangaritse yaje rikara yahita agenda
nagombaga kuhakugeza. Chantal Imana y'amahoro ugire gute? Usengera Sinayi kwa Donasi. Yego. Uri umwinginzi. Umva mama. Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ivuganye nanjye. Irambwira ngo uyu munsi ikuremeye ikibemeza. Imana hari intambara ikumiriye. Yego. Hari intambara Imana ikumiriye. Zari zihagurukijwe n'abadayimoni kandi ukabona ko zifite imbaraga, ukabona kandi ko zikomeye, ariko Imana irazikumiriye mu izina rya Yesu. Hari umuntu Imana irimo iranyereka uri imbere yawe, ahagaze nka Goliyati imbere yawe, ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru imwigije yo mu izina rya Yesu Kristo. Wibasaga ngo uyu muntu bizagenda gute? Warasenze ndetse nta bitavuze, ndetse nta kutagize, waramuvuze mu mazina, waramwatuye, uranamuzamuka mu misozi, ariko byaranze. Ariko umva kubwire ni ukuri kwiyera. Iyi Mana ndayumvishije pe, iravuze ndayumva, iravuze ngo irakurengera. Goliyati wari uri imbere yawe arapfuye mu izina rya Yesu. Komera data amashyi menshi cyane. Yego mama. Utabaza ku musozi wanyu kuko masari arahuraho cyane. Guterana namwe umunsi wa mbere muza hano. Haleluya. Link isabwe hano umugisha kandi nararitswe na Gisubizo isabwe hano umugisha. Esete Imana y'amahoro igira gute? Imana igira gute? Amasezerano y'Imana wowe amaze kuyaha Imana ya Isiraheli, Imana itabura uko igenza abantu bayiringiye, irambwiye ngo uyu munsi Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru iremye ibifatika ku buzima bwawe. Haleluya! Hari impumyi data wa twese yigeze ahumura, amaze kuyihumura arayibaza ngo urimo kureba, irasubiza ngo ndareba ibiti bisa n'abantu. Esite Imana ikuvanye mu buzima bwo kureba ibiti bisa n'abantu, Imana iguhaye kubona mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya, haleluya.
magambo y'Imana we ntabwo we wabyumva. Ishimwe ry'umunyonzi rimenywa n'umunyonzi mugenzi we. Amen. Imana ya Isiraheli, Esteri, Imana ya Isiraheli, hari ibintu yambuye ijambo, hari ibintu Imana yambuye ijambo. Umuntu ashobora kukwanga akakwishyiramo, agatanga ibiguzi byinshi ngo ntukabeho, agatanga n'ingabo nyinshi nazo zigapfa, ariko Imana itabishatse ntabwo uzagenda ubisimbuka, bazajya bagucukurira imva. Imana ayizi, Imana igiye kubakwemeza. Imana yicaye twagiye. Amen. Amina. Amen. Nitwa Komeza Urukundo Alphonsine. Yego, komeza uruko. Ndi umugore mfite umugabo n'abana babiri. Amen. Komera data amashyi menshi cyane. Mama, zamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Ariko abakiri hano muvuge cyane ngo amen. Abakiri hano muvuge cyane ngo amen. Yishyuye ya myenda yose, agura amaraso, yaneguriye gakondo, agura amaraso ye, agura amaraso ye, yaneguriye gakondo. Imana ya Isiraheli irambwiye ngo uyu munsi wa none Imana ya Isiraheli hari akaribi gufukuriye, ako karibi ugiye kukanyweraho nubwo ahandi byari byakamye, ariko Imana
bajya gusenga ngo ibintu byo kuwa gatanu ntibikomere hasi ubwo babuze ibindi bakora uretse gucuranga ntabwo wabyumvishe oya ahubwo ndi kwibaza abo bantu nta kazi bagira bakora ndabakomeje aleluya amen cyanze cy'uwo mushinga ntabwo uzahomba byaciye mu zihe nzira ngo ni iki cyatuma ntakomera ndi gusaba umushumba ngo Imana imutere iteka yimure habe hanini kuko Imana igiye kunkoresha ibintu bikaze kuri uyu musozi tuvuge ngo amen ibintu bigize bikomeye amen kandi ningomera umuntu tuzaba turi kumwe n'abazaba akomeye iri inshuti yanyu
n'umukobwa Haleluya! n'umukobwa wanjye ngabire uriya yitwa nde we Beri Beri bagiye muri korali yego Beri arakomanga kandi Beri ugiyemo ngiye buriya kuri Noheli nazareba Imana y'amahoro imuha umugisha Apostle mwamubonye ishimwe cyane uyu mugabo ni umugabo w'Imana umutunga ibiganza ishimwe cyane Imana imuha umugisha ikintu umukundira ni umugabo utagira ishyari ishimwe ishimwe wenda mushobora kuvuga ngo ni uko ndi hano ariko se mwe musanzwe muri hano hari iryo mumubona ni umugabo utagira ishyari kandi ni nayo mpamvu Imana izamugirira neza ubu Imana nimukubitiye imodoka ivuze iyi modoka igomba kuza iyi se ko mutayiroga babandi baroga iyi ntibayishobora iturutse mu ijuru Imana iri mu bintu igihe arumva ariko musenga kuwa kabiri nibwo musenga ngenda kubwiza ukuri kuwa kabiri nzagusura haleluya igihe noneho nzaza kuwa kabiri wiguma kuza ubwo ni gute utaza roje aho kuruje umuzi ibintu Imana yamukoreye turi kumwe ahora bibabwiye roje igihe kiracyari akoroje cyo muri miruwari ukareba ukuntu usigaye usa araka urakasha iri mu kazi arahazi sha nakuvumbuye sha ariko Imana ishimwe yakuye roje reka yamukuye ikabweje muzana i Kigali ubwo hariyo ibintu birara bibwejuru hafa baranabibwejuru Imana ikamuvanayo muyongere n'ikindi irashoboye roje agiye kubona n'ikibanza muri uyu mujyi wa Kigali ugiye kubona ikibanza Haleluya! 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 roje yanguriye fanta mu gitondo ubwo ndayikura muri ya maturo wanyemereye ubwo hasigaye makeya nkajya mvuge ko yashizemo uruko duhuye derezima na mobi Yesu yamamare Imana iguha umugisha roje kandi kuwa kabiri uzaze tugiye kwatimbura sibyo Eric tuzajya kwatimbura tuzajyayo uyu ntabwo arabeshya ese waba uyoboye abantu ukabura ibibaho asifi gusa mwese mwicaye ahangaha mbonye byakomeye nkabona inzara imeze nabi nahita mfata icyemezo cyo kuza kugusura Haleluya! Haleluya! hari ukuntu byari bimeze sibyo byari byagoranye ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru irambwiye ngo igufukuriye akari
kandi n'ukuri ugiye kubona igitangaza cyihuse kije ku buzima bwawe. Hari isengesho wasenze ubwira Imana, urayibwira ngo Mana iri mu gihugu cyo mu ijuru, uyu munsi undebe undengere, kubera ko wabonaga nta kintu, kandi iryo sengesho warivuze mu gitondo, kubera ko hari ahantu uzonimashanga w'ibifani warukase uhagaze ubona hari ukuntu abona bigize gute. Ariko Imana ya Isiraheli irambwiye ngo yumvishe gusenga kwawe. Ukivanga Imana ya Isiraheli irakurengeye mu izina rya Yesu. Tegura gushima Imana, kira kugirirwa neza n'Imana. Twagiye. Amen. Amen. Amen.